Uranyamamaranye. Kandi usigaye uba hehe? Mba ndi mu rugo. Shajya akazi karameranye. Ni akazi. Nsigaye mba mu kazi, mbega iminsi namaze ndi mu rugo aha narabuze umukozi. Yarahindutse, ntabwo akinywa amata y'abana se? Ntabwo akibaduburiramo. Ariko mwagiye mureka ubujajwa. Umugabo wanjye ndamuzi neza, ntaho namwibyariye. Umugabo wanjye ntiyakimpa. Ngira umugabo wanjye ejo bundi ntabwo namufatanye n'umukozi, ariko ndebe namufatanye n'umukozi igihe naragiye ndaza nje saa Ariko n'ubundi sinamushiraga amakenga Sinaje kuko ngasanga umugabo wawe bararyama. ni umuhehesi. Njyewe Ntabwo ari nk'uwanjye witonda. N'ubundi yaragiye. Ah, chérie. Mvuye upfane ku rutoki. Wari uvuye mu mubyaro? Hari mvuye kureba uko hameze, ariko nsanze nta kibazo, ariko ibishyimbo byarapfuye. Izuba se ko ryavuye, imvura yanze kuva, buriya tuzabigenza dute muri iyi minsi? Simbizi oya, ariko Imana. Ubundi icyambere ni ugusenga Imana, kuko nubwo bigenda bigera kuri aha, ntabwo ari twe twenyine. Hirya n'abaturanyi banjye byari, ntabwo nanjye twajemo, ariko nta kigenda. Ariko hari ahantu nabonye ku kaboko k'iburyo, wasanga ari umukozi wagiye gutemaho igitoki, sinzi uze kuza kumubaza. Nase ntabwo wamutumyeyo? Ya, ntabwo duheruka kugereka cya kindi wazanaga aha ngaha. Ah, niba ari wagitemye, niba ari wa mushumba wagitemye, ntabwo nirengera aho inka ziri. Ko nayo numvaga ndikubata n'umwanya. None se chérie, kuvuga ni ugutaruka. Mu rugo se uba ubona bigenda neza? Noneho wa mukozi ni sawa? Umukozi nta kibazo, umukozi ashoboye n'akazi. Abantu babuze, ashoboye akazi. Ewa, nawe uramubwira akanyaruka, uramutuma akanyaruka. Hano umukobwa afite, ashoboye akazi, ahubwo twe twigiye kwibuza amahoro. Uri umugabo mwiza pe, ni ukuri. Ugiye kwirukana. Uganira neza, angiriye inama nzima, none dore mfite umutindanye, nanjye simbasha kujya mu kazi. Sibyo nakubwiye se? Umugabo mwiza ni ukuri. Akira rwose. Uriya mukobwa yisubiye, ariko buriya nyine mu bakozi yogeragera amata, ntabwo natwe twakasuye batangiye kutuvuga nabi, batangiye kuvuga ngo twirukanye umukozi kubera amata, arabona byumvanye. Ahubwo umwishimiye, ndabona umwishimiye cyane, Imana ishimwe. Uyu mukobwa akora neza kabisa. Ewana, imirimo yose ni haraka, ni haraka. Yita ku mwana, urabona uko umwana wacu amaze kubyibuha rwose, nta Ujya kibazo. undebera, ujya undebera. Reka reka, uriya mwana ni uwanjye, reka. Aho ubundi abandi bajya bareka. Abandi se gute? Nyine tubireke, nagukoza. Chérie, nawe rero hari akantu uri kumbaza, hari akantu uri kumvisha nawe. Uzi se impamvu mvuze ngo abandi? Hari abantu ku ruhande uba usanga babunza urugambo. Numvishe ngo umukozi wo kwa Ntuza, wo kwa Fatuma, ngo ejo bundi. Ibyo bintu ntabwo byumvishe, wowe wirirwa muri karitsiye. Ariko buriya rero ingeso z'abagore ntabwo zijya zishira. Dore ibyo ngibyo nibagiwe kubikubwira, buriya urabizi ntawe ujya nkunda kuvuga amagambo. Nigeze kumva nk'akaruruyururu ngo umukozi ngasambanye ngo na nyirabuja, ngasanga umukozi ngasambanye na shebuja. Ndafata rero, ariko umugore aba ashaka guteza urugo umugabo we. Dufata niba umukozi aba ari mu rugo. Icyiza ni uko twebwe bitazagera mu rugo rwacu. Reka reka reka. Naho iby'abandi ntabwo Ubona ndakwizera ntabwo. Zifata n'umukozi. Reka reka reka. Ndakwizera ntabwo Ntabwo. umugabo mwiza. Oya, ntabwo byakunda. Eh. Ahubwo se mabuja, ndashaka ko tuzajyana ku Gisenyi. Rwose ni kubitegura. Maze uribuka imyaka yawe nyine ko igiye kugeramo ukuntu. Urenda kunkorera isabukuru? Cyane. Yego, Mana yanjye, ndakwemerera. Nawe.